nibindi bisigaye bizaza ibihe bisigaye igitara unani indege iri hese hotel iri hese ibizu birebire none se jewe nta ndege mfite iri hese nta hotel mfite nta nzu ndende mfite mu mujyi wa Kigali nta yongwe group sikorere mfite eh ariko apote ibyo biriye koko reka tubwire Eh, cyo cyo abantu nta ndege mfite ko nafite ndege ko nafite radio ko nafite hoteli ko nafite groupe sikorere yongwe ko nafite igoro inzu ndende mu mujyi wa Kigali sigerekeranye subucuruzi hari akaritse commercial urajimpaka bandise cyangwa ninzu z'abantu giye gushyira amazina hejuru ndabona mwanya ndabugiye kwandika amazina hejuru uca mucenye ye nigiki nigiye niye kumva ibyo bikorwa byawe biri kandi ifite biri biri muri nge genda savuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi rugendo ruhire reka tubasuhuze abakunzi b'urugendo online tv ndetse n'impemburo tv ni Sam Gakire kumwe ndetse na Vitali Vitali yesa shimwe imbazwe nongeye guhura nawe nyuma yo kuvukirangiye nari mfite ibintu byinshi ndibukubaza ariko nuko ikiganiro twakiriye umushumba wenda undi munsi uzampa umwanya basure mu rugo nanjye munyigishe bijyanye n'urugo yesa shimwe apotre bakwigishe banyigisha ibijyanye n'urugo mwabigisha inyana konka urumva ubu ndusha experience nari nzi ko nzamubaza ngo ijoro rya mbere ry'ubukwe ryari rimeze gute nta wigisha inyana konka yihaguruka idandabirana ijya gufata ibere bivuze ngo biraba ngo wakugenzura yuyu yaravuze ngo Imana ibagendereye byababera byiza wakugenzura yasanga ibyo wiga udafite lisansi yabyo kuvuga ibyanditse muri bibiliya cyangwa ibyo bijyanye n'urugo uravuze ngo Vitali wakoze ubukwe ejo bundi andushe experience uzamusura kwigisha nanjye ndakubwira ngo nta wigisha inyana konka nkubibusa ko yubu yavuze ngo mbese Imana ibagenzuye byababera byiza ndabona ufite konterivasiyo konterivasiyo ufite niba ukeneye kwiga iby'urugo waba warasandikiwe gute konterivasiyo ndabona ko polisi y'ijuru yaranyandikiye itanyandikira se sindi mu isi y'ibisitaza ndi umunyabyaha ndavuga ngacumura nakora ngacumura niyo mpamvu buri munsi nsaba imbabazi Imana Imana yabwiye gahini ngo ibyaha byitubwa tugiye ku rugi rw'umutima wawe ariko ugomba kubitegeka ukugize inyota ntabwo unywa ni ukugize irari turi mu isi dufashe igihe mu ntambara ukugize inyota ntunywa ukugize irari ntabwo ugira ute sakwe sakwe soma kimwe igiti igisakwe Apotre ufite ute ndashimye komeza ngushyira habona komeza ibyanyu byose biri hanze komeza ngushyira habona ibyanyu byose biri hanze twisuriza abantu tubabwire ngo sakwe nari ngisakuza oya ngisakuza uretse nka komeza reka nkomeze nkurondore nta kibazo nkomeze ndondore undondore nta kibazo ntabwo uza kubikuramo mu kiganiro ugiye kunyihanisha ibyaha kandi nihanye mu gitondo hano si ugiye kunze ibindi bishyashya byavutse oya ntabyo nasabye Imana imbabazi ibyaha byose ibyo narebesheje amaso n'ibyo nakoresheje amaboko byose nasabye Imana imbabazi reka tubwire abantu ngo I did the mini dig gukira ni nona ha basi gukira ni nona yego no kwihana ni nona ni nona no kubabarirwa ni nona no gutsinda ariko ibyaha ni nona no gukira no gukura amaboko mu mifuka ngo akajya gushaka amafaranga ni nona nibibe nona kubera ko gutera imbere ni nona okay kongeye kugaruka n'umundi hano mu rugo tuje kugusura umurimo w'Imana umeze neza cyane
Oya muje mu kazi nago muje kunsura kuko iyo muza kunsura n'imwari kuza n'umutwe gusa. Si umuntu aza gusura abantu babaje ni muza gusura umuntu w'umusaza. Tuzanye itura ariko. Tuzanye itura. Hari abashinzwe kwakira ituri iyo bambwiyeho ntabwo babonye. Ubwo biba bigaragaza yuko uze kubaza kuri reception nimba nta you have received babonye. Reka ntacyo tubiyunga ibirenge byuzanye inkuru nziza nabyo ni byiza kamamaza inkuru nziza ku misozi. Yego. Ariko tubaye karibu nanjye impemburo, sibyo? Yego. Hanyuma na urugendo. On right. Iyo umuntu yahembutse ahita akomeza urugendo. Iyo umuntu ahembutse akomeza urugendo. Hey. Ikibazo ni ukumvugisha. Utari wahembuka se. Narahembuka. Kuza kundeba ni mumpembure mukanjana no mu rugendo ntahembutse. Oya wahembuwe na data. Yaguhamagaye. Okay. Eh, yeah, yatangije umurimo wayo mwiza n'ubundi izawusohoza muri twe. Ni byiza cyane tugarutse hano tugiye ku ruhande umurimo w'Imana muri iyi minsi umeze nk'uri kuwukorera kuri iyo ngwe TV nimba ntibeshye. Abantu bari gukira yasiroga yawe tayi digiri mini digi gukira ni nonaha kubohoka ni nonaha urabona Imana iri gukora uko Yesu yari ari kera na n'uyu munsi niko ari. Imana irakora ariko inakorera ababishaka ntabwo ifata ku ngufu nuyisunga nyine ukemera intege nkeya zabira guhindura inyembaraga. Nukenera ko hari ibintu ihindura mu buzima bwawe ukayisunga irabihindura. Ntabwo ari ugusengera abantu ahubwo ariho no kwigisha abantu. Turabwira abantu rero ko bagomba ayidigiri mini digi hakubiyemo gukira indwara, gukira imivumo, gukira karande, kuva mu buzima barimo bakinjira mu bundi buzima no kwigisha abapastoro n'abandi bantu bihinduye bahatari badashobora kwemera gukoresha amaboko yabo ko bagomba gutangira imishinga bagakora. Njya wigisha abantu confidence cyane ngo kugira confidence ari ugasanga confidence n'ubundi ziri bujyane no kuba ufite icyo uheraho. Oya, confidence igishoro cya mbere ni confidence. Mu biganiro dukora bya business iyo ugiye gutangira ikintu umuntu akora business ikintu yiyumvamo cya kindi wiyumvamo nuba wakiriwemo nubwo utabona abakiriye ntuzacika intege ariko ikintu utiyumvamo ubura abakiriye gato ukakivamo. Ubukire rero business rero ihera mu bitekerezo. Iyo wamaze kwiga umushinga ukawiyumvamo ukumvura ushaka 75% kwijana uba wawutangiye uzagufashije iki ngo bw'umwuka rero confidence nizo muntu wumvise umuntu abago nzakena ngiye gupfa hitubuti n'ubundi kwa ugiye gupfa nyine aba yapfuye ibitekerezo biba byapfuye wumvise umuntu abago ntaho nzagira burya ntashobora kugira wumvise abago mfite imivumo mfite karande nyinyatsi akabihindura indirimbo aba yarayiriziritse kwibohora. Salomo yaravuze ngo ururimi nakagingo gatoya ngo abazi kurukoresha neza bakizera ibyo ruvuga bazatungwa n'ibyo ruzana. Muri confidence ucurukura ururimi rwawe. Muri confidence utinyuka abantu bakoze ukabegera. Muri confidence winjira ahantu hari ibintu hakomeye. Ndatanga urugero najyaga ngira 1000 kera ngikenywe cyane nkagira 2000 ibihumbi bibiri aribyo mfite byonyine nkajya muri Serena Serena Hotel nkagenda nkicara Serena Hotel nkagura koka nkareba ahantu abantu babakire nk'abazungu bamaze kwicara cyangwa abantu baje kuganira ibya business babahirwa nkahita ngenda bahaguruka nkicara muri ya ntebe nkaba ariho nywera fanta nkaba bago ni konegise mu myuka y'aba bashoramari bari bicaye hano. Ibyo Marriott narabikora ko guterekera ibyo Marriott narabikora nkagura koka nkagenda Marriott haba kajika gura 2 nkareba ahantu abakire bamaze kwicara mbona bari gukora idiru zabo nkahita ngenda nkaba ariho nicara nk'abantu Imana nanjye ni konegise muri aya mavuta y'aba bantu bapangaga ibya business n'abakire n'abamiliyoneri nanjye ngomba gukira. None se apote rukira aho ngaho iyo wikonekise ku bantu utazi n'ubuhamya bwabo ubwo baramutse wikonekise ku bukire bwabo ariko kikonekata no ku mivumo yabo
ashobora kuba bakize bafite n'imivumo. None se aho nicaye mba ndi gusaba imivumo cyangwa mba ndi gusaba imigisha. Ndabanga ibitari mu bushake bw'Imana by'abantu ndabyirukanye. Ariko mu izina rya Yesu, ahantu hanwira abantu babakire, ahantu hatuye abantu babakire, ahantu n'ibyicaro by'abantu bakomeye. Nanjye nicaye muri ibi byicaro ngomba gukomera mu izina rya Yesu, ngomba kugera kure mu izina rya Yesu. Ibyo mbikora mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu ntiriza n'imivumo, bizana imigisha. Ndacayura ndaminina. Ibyo imivumo nkabyirukana, ibyo imigisha nkabituramo. Aho uri kuvuga ko kuri confidence abantu benshi bahita bibuka imvugo wakundaga gukoresha mbere yuko utangiza iyi televiziyo, bamwe banavugaga ko bitazashoboka. Nawe uravuga ngo igishoro cya mbere ni confidence. Ubwije nk'abantu kuri kiragiye wavugaga nta kintu byibuzuzi, uvuga ati mfite agashoro wenda ko kuzakora iyo business, zari confidence. Imana imbwira ngo ayidigire imini digi. Nakodeshaga inzu, wumvise? Nakodeshaga inzu mu ikaritsiye ntavuze izina. Hanyuma inzu y'icyumba na saro, nkarara mu nzu y'icyumba na saro, hanyuma abana banjye bakarara kuri negisi iri hanze, umuryango ureba hanze. Ibwo buzima twari turimo, sibyo? Kabiri nagendaga n'amaguru, gatatu ibyo birahagije. Hanyuma rundi mu wasengesha Imana irambwira ngo ayidigire imini digi, gukira ni nonaha, kubohoka ni nonaha. Iri jambo ayidigire imini digi icyo ryanyibukije ni iki? Ryanyibukije ibindimo. Nsanga rero ibindimo nta bisonzana, ibindimo sinabisonzana, ibindimo amahanga arabikeneye, ibindimo isi irabikeneye, ibindimo ni ubukire. Ahubwo ubwo bukire bundimo sinzi kubukoresha. Si konte nari mfite y'amafaranga, si tante, si muyomba, si generali runaka wanshyigikiye cyangwa minisitiri, ibindimo n'impano zindimo. Ayidigire imini digi, gusengera abantu bagakira n'inunda. Ayidigire imini digi, itegeka indwara zikire. Ayidigire imini digi, irukana abantu inyatsi na karani. Ayidigire imini digi, muri harimo ububasha n'ubushobozi. Ayidigire imini digi, ibyo wizeye nibyo nzakora. Nabivugaga nkenyerera ngenda n'amaguru. Bagiye kubona babona mfite imodoka zikomeye zikanga abantu mu mujyi wa Kigali. Bagiye kubona babona ubuzima ndabuhinduye mpindure kandi. Bagiye kubona ngo ayidigire imini digi, babona ibintu birakomeye. Mbonye rero ko ayidigire imini digi, ayidigire imini digi, nanjye ninjiye mu mbaraga zikomeye zo gutangira kwatura ibintu bikomeye. Nzashinga amaradiyo, nzashinga televiziyo, nzubaka amahoteli, nzashinga inganda, nzubaka ibizu birebire mu mujyi wa Kigali. Abantu batahubwa uriya muntu mumufata arwaye mu mutwe, iwabo nta wabikoze, ahubwo agiye gupfa cyangwa yasaze. Ariko nge narindi kwatu, aho narindi kwatu gero nta kibazo mfite cy'ibyo navuze. N'ibindi bisigaye bizaza, ibihe bisigaye ibitarabona ni indege iri heze, hoteli iri heze, ibizu birebire. None se jyewe nta ndege mfite iri heze, nta hoteli mfite, nta nzu ndende mfite mu mujyi wa Kigali, nta yongwe groupe sikorere mfite. Ariko apote ibyo biriye koko, reka tubwire. Icyo kigo tunacyamamaze wenda abantu nta ndege mfite, ko ntafite indege, ko ntafite radio, ko ntafite hoteli, ko ntafite groupe sikorere yongwe, ko ntafite ikoro inzu ndende mu mujyi wa Kigali zigerekeranye z'ubucuruzi hariya karitsiye komerisiyali. Urajya impaka bandi se cyangwa inzu z'abantu ugiye gushyiraho amazina hejuru? Ndabona mwanya ugiye kwandikaho amazina hejuru. Icyo mukeneye ni igiki? Ni nkeneye kumva ibyo bikorwa byawe biri kandi bifite biri biri muri njye. Biri muri njye. Abyubatse mu bitekerezo ko ibyo biri muri njye, kugendana amagorofa n'amagorofa, ibyo biri muri njye, ibyo bizu bigerekeranye, iyo nzu nzubaka yongwe business, yongwe house business, nk'isoko rinini cyane mu mujyi riri muri njye, iyo ndege iri muri njye, iyo ndi kugenda n'amaguru mba ndi kugenda n'indege yawe. Urabyizeye ko bizaza se abantu bakabibona nk'uko babonye ngo eto? Ahubwo niba wizera ko ibyo bitazaza nkuri bimikuru byanjye abantu batizera ntabwo mugende bigahagarara. Niba mutizera ko nzagura indege, mukaba mutizera ko ibyo mbivuga, mwaje kumbaza iki?
Naje kubaza ni confidence zifa kwa abantu. Ibyo rero ibintu natuye ndabifite. Numugore wanza mbwiye ko ntabifite sinararana nawe mu cyumba yararamuke. Kumbi numwana wanje yibeshye akavuga ko ibyo ntabifite ni yansubirana ku ishuri. Namwe yantu ugutizera ko mbifite ni ishuri rireke nti wizeye ko nzanajwa icyo. Iryo wiga. Abantu kwizera no kumenya ibyiringiro udashidikanya ko bitazabura kuba mfite indege imana yarabivuze mfite radio mfite oya ubwo ibyo mfite nta nubwo nibuka ko mbifite urabigenda oya numbaze ibya televiziyo numbaze nibindi mfite numbaze n'iby'imodoka numbaze nibindi oya ibyo sinshaka kubivu ahubwo ibyo ndi kuvuga n'ibyo mfite narabatangariza biri muri jewe ntwite yewe ndatwite we ndatwite mu izina rya Yesu mwimbaza ngo ibyo navuze bikomeye birihe ndatwite inda kandi ndumva igeze mu mezi arindwi umwana aricara mu ibondo rimwe wumva agarutse mu rindi bondo abantu bakambaza ngo birihe nkabwira nti inyama ari inda n'imvutse ndatwite rero ngiye kuzabyara uzabyara amahoro nasubize yo nta mahano ukoresha ngiye kuzabyara ntanga akazi ngiye kuzabyara ntanga akazi ntanga akazi abize gutwara imodoka ntanga akazi wumvise ntanga amaseta abantu yo gucururizamo ngiye kuzabyara bize ahubwo ibyo ntaramenye abapilote babakura hehe batwara indege basi nibamenya ko naguze indege bazadepoza uwo ko abapilote batadepoza ninanga kumbwira reka nkubwire sana nge naje mu mujyi wa Kigali nibye mushiki wanjye 3,000 mfungwa ndara munsi y'isoko rya Nyarugenge ndara mu kazu k'amazi mu Bigogo ndara mu rubingo kwa Nyiranuma ndara mu rubingo kwa Nyiranuma ndafungwa banjyana iwawe njyana igitagata mfungwa muri konteneri remeri basome mu bitabo niba babifite tugendane wumvise iwawa narabacikaga nasimbukaga ikamyo wumvise nsimbuka kamyo ajya ikamyo zijyana abantu iwawe hanyuma nabaye muri konteneri iremeri basome ibitabo burigade y'inyamirambo iranze iyo kumuhima batarayifunga iranze urangisha imaka yuko ntazagura indege ubundi urabona nsagute usa neza cyane urabona ntasa nk'uwagura indege ubundi ahubwo mwegereye umuntu mwoye no kumbyika wumvise mwegere ahubwo mwoye kumbyika urabona ntazagura indege reba iyi shati nambaye nyigutume mu mujyi wa Kigali ndebe ko waraza kuvuga ngo ndirata wowe ya wambaye neza wumvise wambara neza ukurikije aho Imana yankuye nibyo nanyuzemo n'imijugujugu abantu banteye n'inkoni nakubiswe z'ubugingo abantu bankubitaga n'indaro naraje no kuba wavuga yuko ntazagura indege uri umushizi w'isoni uzayigura mu izina rya Yesu amena reka turebe noneho ibyo bintu byose apotre yongo afite n'ibindi azagira nibihe mfite ibyo umaze kuvuga ibyo mfite simbizi Paul avuga ngo ndasingira ibirimbe ibyo mfite nibyo ngiye kuri noneho reka turebe ukuntu ibyo bintu biparticipa mu murimo w'Imana harimo mu buryo wenda bwo gufasha abababaye ubundi tujye twirata imirimo myiza dukora kuko ubutunzi bw'ubwandi ibintu byo gufasha abababaye se ariko byo n'umuhora mubimbaza muhora mubimbaza muvuga ngo ntabwo muvuga ngo ntabwo njya mfasha kuko iyo umuntu ngo ufite etage nge ngo ha iminsi 30 wumvise nge ngo ha iminsi 30 nyuma y'iminsi 30 uzasanga abantu bafasha abantu bababeshya ari uko bafite uvuze ko nawe jewe ngiye kuremera abantu mwese mucanganyukira ugiye kubitangira ubu ngubu bitarenge kuva kuri itariki bitarengeje tariki 15 mbere ntabwo wabikora bitarengeje tariki 15 z'ukwezi kwa 10 uzafasha abantu bitari muri business no nge nzakora mu byo ntunze ndemera abantu ariko nimba remera uzumva koko narimye kena yabwiye ngo ibintu byo kugura umufuka w'umuceri n'uturayi n'akantu nkahamagara ba YouTube ibyo mbikora n'ubundi kuri telefone yanjye hari abana mfasha bakiga hari abo ngaburira uhari abakene hari abo nishyurira utuzu hari abo ngurira umuceri hari abo mfasha depasse ni nyinshi ariko ibyo ntabwo mbikora kuri YouTube rero sikeneye nzazibwira ngiye guca mu turere twose ugende ufasha abababaye we ntabwo ari ugufasha abababaye si ugutanga umuceri ni ugukora ibintu n'ubwo umuntu amuremera
ugiye kuremera abantu kubahindurira ubuzima ugiye kuremera abantu hamwe umuntu ashobora kuvuga ati giye uyu mushinga abashinzwe business plan ya televiziyo birimo muri mashini bamaze kubitegura tugiye guhitamo uturere twose duhitemo Yongwe TV Nyaruguru Yongwe TV Rubavu Yongwe TV Bugesera ngo n'umune nabyo zabikora nta kamera ihari inde ibyo ngiye ni ibikorwa bya televiziyo cyo ni ibikorwa bya televiziyo byo muri business nuko njya kuranguruka curuza oya business isubu ninja ninja nyaruguru cyangwa ninja nyabihu nzaba ngiye kwashaka amasoko y'ubucuruzi oya cyewe ni ibintu manura mpaki ikamyo ushaka nko guha abantu produits za nyirangarama kandi uri kuzamamaza ntabwo ari ibyo ntabwo ari ibyo ni nko kuba navuga nti we abajeni muri hano muri aka karere muzi gukamera ndabakamera abazi gutwara amagare ndabaha amagare abazi kudoda ndabagura imashini zo kudoda abazi kogosha n'urugero ndabaha imashini zo kogosha abazi koro ndabaremera ihene n'intama abakina umupira ndabagura imipira ya football na uniform n'imipira y'abakinnyi nuko twebwe turemera abantu n'abashonje ugurira umuceri ibyo ntabwo mbikora iby'abashonje waguriye umuceri ubu bavuze ngo hano higa bari gutanga umuceri na gakire yajya kuwufata oya ntabwo najya kuwufata ubwo nazi iwawe yajya nawe uzamukanye muri amvirope n'ubizi muri guma mu rugo nabonaga ibigabo bibikira shaka byagiye gufata umuceri wumvise biba byakomeye njye ntabwo ndemera abantu umuceri mbaremera ahubwo imishinga ni ukubaremera imishinga nabo bakazaremera ibahindurira ubuzima bagakura amaboko mu mufuka ibyo rero kuko muhora mubivuga nabyo ababishinzwe babitegure tubanze twereke abantu ko imana yatanze umugisha tujye gufasha bita reka tumubwire ngo ibintu byose imana izabimushoboze ntabwo ibishoboza ndabifite kuki wumva ko ese siguye imbaraga zo kubikora oya ibyo bintu mucurika ibyanditswe byera ufata amafaranga ngaho umuntu nyafite ibyiri imana irinda kunshoboza amafaranga wayabonye ute oya mfite amafaranga ntabwo ngo nguhaye amafaranga icyo si igikorwa imana irinda kunshoboza imana ikura imbiri mu mufuka ukayabigura ubu ngubu wasanga irimo ya ntamiri ubu nayo reka turebe nabahereye ubuntu nkamerera ikiganza cyanjye kugira ngo namwe mutangire ubuntu iyo usoma bibiliya ukamenya ihame ryo gutanga ko ribyara umugisha ntibarinda kugusunika gutanga ntabwo ari ibintu basunika iyo mbibye ikiganza gitanga gihora hejuru y'icyakiriye iyo abakristo bampaye wumvise baba bari kuzamuka nanjye iyo ntanga mba ndi kuzamuka ibyo ntibisaba kwikebagura ngo mbanze ntegure inyigisho zo kugira ngo oya nihame abanyarwanda ibyo dufite buri muntu wese agomba kuremera undi tugasaranga ikiganza gitanga cyakira umugisha kiba hejuru ibyo ni iby'umufarisa ibi nabyo mbivugeho nta murongo uri muri bibiliya wemerera pasiteri guha abakristo amafaranga ntabwo ari abakristo batanga ituro pasiteri agatanga agahesha umugisha abakristo batanga ituro pasiteri agahesha umugisha mu mituro rero hanyuma mbahesha kandi nakubwiye ko narizanye bakiriye ituro nabonye ni igipindi none se sinakubwiye ko ituro riri he ituro barishyira mu biganza by'umutambyi ntabwo barisiga kuri resebusiyo reba kuri mobayiro mani yawe ufashe mikorofone ujya kuriza reba kuri mobayiro mani yawe turi muri turi mu ikoranabuhanga ntabwo tugera rebaho unabibwira abantu usoma amazina yakoherereje ubabwira ari nangahe kandi wasanga ari byo mobayiro mani reka mbigusome ndabona umuntu wanyohereje ibihumbi bibiri ndabona umuntu wanyohereje ibihumbi icumi ndabona wanyohereje igihumbi ndabona wanyohereje bitanu wowe telefone yanjye bari batura ahantu undi hose dore wohereje ibihumbi cumi na bitanu dore undi wo hanze dore ngo uyohereje ibihumbi ijana na mirongo inani dore wohereje ibihumbi mirongo itanu nguyu sibyo dore iri ni ituro ryavuye niba ari muri Australia ngibi hano ryaje ku byo bita limiti niba ari limiti ntabwo mvuze umubare wawe none se wowe iryawe riri dore irindi ngiri ry'ibihumbi mirongo itanu dore urayisibye yatanzwe n'utwa kirimansi urayisibye ahubwo atura cyangwa ntegeke n'usongera no kubeshya kubera iki umusoma ntabwo uzi ko uraba umeze nk'umuntu ugiye kuyantwara urugendo tv ndatangaza
se kintu irapfari fata numero itura ntagaritege fata numero pasteranya zituro kwitegeko oya fata numero ibyo wandikaho simbi ndambiye ngo watanze okay nimero yawe ndayifite shiraho reka dukore ikiganiro banzu kireho banzu kireho zikwitora ni bayi kibazo hano muri iki kiganiro ituro ritunye tudakomeza ikiganiro urangiye ngo ohereje tu pasteri ntabwo bamubeshe uzajyubeshe abandi wa pasteri gihe hari umuntu ujuga ituro Na gituro ligangwe iki? Eh hari umuntu ugaye tura. Kandi turo nibanga. Wewe tura. Kiyorere. Tura. Yarabanze temba gace nkwere. Ramye ngo ohereje itu. Ngiye gutu. Ni umwe pasteri. Ngiye gukristo warabamaze. Ariko se nimba mbesha pasteri, pasteri we kwa mbeshe. Yarabanze kubabwo nta muntu ugaye ituro. Je wareba neza. Ako telefone shako nta network ifite. Ndasubira mu kiganiro ituro wambiye batanze kuri telefone yanjye ndibuye nubu niyo message kandi ntuyisomera abantu ngo ntuyisomera abantu kuko ibintu ngiye gukora hano muri iki kiganiro birakomeye cyane Anania na Safire batanze ituro njewe ngiye gutu ibakurizamo gupfa njewe ngiye gutu Kaini yatanze ituro nabi bimukuriramo kwiyahura Abisere batanze amatura cu y'intama zicumbagiye n'izirwari bishyuhize barapfa barapfa ibere ishitse kwituraho nta muntu ugutera ndubwo umuntu atanga nje no gutanga icya 10 cyayo mfite none nosi nitu eh ubwayo mfiteho ayo mwanije ariko bishobora no kurangira yansubije ngiye kohereza ituro kuri telefone yanjye ntabwo nda eh ugiye gutanga icya 10 ndagiye kugwisura kandi biganiro n'ibisambo n'abantu babesha ituro ryaje harera imana Joseph yego Niyo mazina yawe ubaruyeho? Niyo? Niyo. Eh. Era neza. Tujye dutura murimo w'Imana. Jewe ndawukunda. Kandi ibi bintu ngiye ntago ngiyewe aya mafaranga nkigikiye ngo apotre yo. Ngiyewe nkigikiye umurimo w'Imana. Wayabonye? Ibihumbi 100 ntuyavuke. Kuko kuvuga ituro nibibi ariko je ntago ndabona message riye je na uyimfunyikira ako yaje yaje hehe witwa obedi kwizera niyo nomero iheruka kohereza amafaranga kuri telefone yanjye baramwe ngo nta amafaranga mfiteho nanjye nakiganira Apotre arahagurutse kubera ituro. Oya, wambe ituro ngo uje gutanga ituro ntabwo nasubira ikiganiro. Gusa nabandi ni ngenye. Ari ti njye kukubaza kimwe. Oya, habinumbasa. Wambye ngo ereje ituro kuri telefone yanjye. Abantu babesha rero ntabwo nkurana nabo. Ugira nimero zingahe? Oya, mugenzi wawe nabikore nawe. Sibyo? Meta. Mukora Ndatura nta kiganiro bari. Ni mane. Ugo murashira hicyo? Eh? Ureke. Ejo ni ngende. Nese umuntu umbwira ngo yohereje ituro kuri telefone ambeshye. Oya tura. Oya murashira. Oya nyabereke. Ifite amafaranga. Ituro waryohereje. Naryohereje reba neza. Babonye wakiriye 2020 avuye kwa samuka kicyo. Mana we umeshumugisha nabanze yaturumugisha banze yaturiraho umugisha ko nanjye uburyo waruhagurutse nanjye ubwo ndahita mpaguruka iyo umuntu atanze ituro yagura yagura yari cumagira ntabwo nabatura umugisha ugira amagambo mvugishije nindangiza nature oya tura ntanduri bazo ubu noneho ndatoje reka nyina abaze iyo utanze turu tunze utanze nyine waritanze ariko ibindi winategeka unyatura nyine wari mana umumugisha kugibwiro ntanze amen ituro nyine waritanze habwa umugisha ungana n'iryo watanze ibindi rero dukomeza ikiganiro nini ako kantu wongeremo niko katari keza ngo umugisha ungana n'iryo watanze Niko watanze. Ako kantu usobetsemo. Iyo udatanga ituro gihe nari guhita nigendera. Urambwiye ngo wazanye ituro ry'amagambo se ndabizi. Ariko nanjye. Umugisha nyine ungana n'iryo watanze. Wawakiye. Oya, unsabira ariko. Umugisha ni ibikorwa kandi umugisha urakora nawe mu mufuka. Ndacyari verifya. Uracyari kureba? Oya, noneho dukora ikiganiro. Eh. Ubu noneho ibintu bimeze neza cyane.
reka mpite nkurikizo kibazo cya kabiri ibyo tubivuyeho ni byiza cyane abantu babyumvise kandi ni byiza pastor no wihagararaho oya ni nta muntu ubeshya pastor atari nibyo ituro cya 10 ni ngombwa ku mukozi w'Imana yego gusari gihe bibi ibyega babitura imana ntabwo babitura abantu kandi abantu bataratura abantu b'Imana basanzwe bariho natwe dusabwa gutura no gukora bya bikorwa byo gufasha ariko mu byukuri iyo umuntu agiye kureba umuntu w'Imana giye kureba pastor wawe umubyeyi wawe wanagura nakaji ukamushyira ni umuco mwiza wa gikirisitu apote papa Charlene yambitse impeta umukobwa ari gutegoza ko bagiye kubana aramusisa narabibonye ubu nagera mu kanyu uri buze kumbwira ibyo uvugaho nabakozi b'Imana bombi banafitanye papa Charlene na mama Charlene bafitanye abana harya bafitanye bangahe ni batatu batanu niho ari batanu basinibuka bamwe bati nta cyaha papa Charlene yakoze kuko bari babanye batarasezeranye nk'abasambana bo buryo bakoresha bwiza kuko yubanye n'umuntu mutasezeranye niyo umwe mubanye imyaka 20 ngahe itorero rivuga ko mwasambanaga yego noneho ariko kandi tubaze tubaza potre niba koko ari ukuri abantu babana gutyo baba bameze nk'abasambana ese ubundi isezerano rikomeye ntabwo ari ryo mu rusengero sibyo mu rusengero ni ukujya gukonfirima no gusaba umugisha isezerano rikomeye igihango kiba hagati y'umugore n'umugabo ni urukundo bagiranye ukavamo inyungu y'abana bako batigeze bagirana urukundo batigeze banitana bashere ntabwo wakundana n'umukobwa mubyara n'umwana wa mbere mubyara n'umwana wa kabiri uwa gatatu wa kane n'uwa gatanu mudakundana icyo ni ikinyoma wavuga ko batigeze bakundana ni ikinyoma wabyarana n'umugore nta musara kubira ngo sheri shushu wagukubite biza umukubite undi wabyarana n'umugore gatanu kuri paragisida hari ikiziriko se cyari kiziritse umugabo cyangwa cyari kiziritse umugore iyo abantu bashwanye urakubwira ati n'ubundi wari warananiye naragerageje ibyo ni ibisobanuro ni ibisobanuro batanga kuri YouTube n'ahandi ariko barakundanaga kandi mu rukundo rwabo bakuyemo abana batanu noneho comment yawe kuri kiriya gikorwa cy'uko papa Charlene agiye gushaka ntahita ibirimo guta abana batanu ukarongora undi mugore ntahita ibirimo ni ugutsindwa ingingo y'uko batari barasezeranye iyo je ntabwo nyemera genda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire.